Shalom shalom bene data, igitondo cyiza kuri twese. Dushima Imana ko yaturinze, ko tubyutse turi amahoro. Nawe ndizera ko ubyutse uri amahoro, kandi n'uwaba yumva atamerewe neza umwami Yesu agukize. Haleluya. Rero turi muri cya gitondo kivuga ngo Yesu Kristo aracyari uwo kwizerwa, kubera ko twaje gusanga byose iyo bitari muri we dukorwa n'isoni, turananirwa, turanamuka ndetse turaruha cyane. Ariko no kwizerwa iyo twamwemereye muri byose arashoboye, arabikora, atanga amahoro, araruhura, aratwikira. Yesu Kristo no kwizerwa. Rero ngarutse muri iri jambo rya mu gitondo ngusangiza kugira ngo nanjye nawe dufashwe turi hamwe, hanyuma bituma umunsi wacu utaba uwo gutwikirwa n'agahinda, uwo gutwikirwa no gushoberwa, ahubwo umunsi wacu ube amahoro masa. Iyo dufite ijambo twishikamijeho, umunsi wacu ugenda neza nk'uko bikwiye. Yesu abahe umugisha. Ndagusomera rero ijambo riri muri Yesaya 60:19. Umurongo wa 20 aravuga ngo, ku manywa izuba si ryo rizakubera umucyo, kandi ukwezi siko kuzakubera umwezi, ahubwo Uwiteka niwe uzakubera umucyo uhoraho, kandi Imana yawe niyo izakubera icyubahiro. Ubundi tumenyereye ko umucyo uzanwa n'izuba, umucyo uterwa n'izuba, hanyuma ukwezi akaba ariko kudutwikira mu ijoro. Ariko ijambo ryamwe ngo, ku manywa izuba si ryo rizakubera umucyo, kandi ukwezi kuzakubera umwezi, ngo ahubwo Uwiteka niwe uzakubera umucyo uhoraho. Umucyo urenze izuba, umucyo urenze ukwezi kwa nijoro ni Uwiteka. Ngo Uwiteka niwe uzakubera umucyo uhoraho, ngo kandi Imana yawe niyo izakubera icyubahiro. Ni ukuri, hahandi ubona ko no gusuzugurwa biri bugufi bwawe, hahandi ubona yuko umwijima, erega n'igihe izuba riva ariko nturibone. Hari igihe izuba riva ariko mu byawe izuba ntirive. Hari igihe izuba riva ariko muri bizinesi yawe izuba ntirive. Hari igihe izuba riva ariko mu buzima bwawe, mu rugo rwawe, ukabona izuba ntirigerayo. Ukabona, turavuga, ntabwo tuvuga izuba nk'iryo tuzi risanzwe, turavuga kurasirwa n'umucyo w'Imana. Ariko ijambo ry'Imana tubwira ngo ariko ngo izuba cyangwa umwezi si byo bizakumurikira, ahubwo tuzamurikirwa n'umucyo w'Uwiteka. Reka nkubwire, ndahamagara umucyo w'Uwiteka mu byawe, ndahamagara umucyo w'Uwiteka mu rugo rwawe, ndahamagara umucyo w'Uwiteka mu kazi kawe, ndahamagara umucyo w'Uwiteka muri bizinesi yawe, ndahamagara umucyo w'Uwiteka muri ibyo ugerageje gukora byose. Umucyo w'Uwiteka ubimurikemo, umucyo w'Uwiteka umurike muri ibyo ubona bisa nkaho bitangiye bidashinga, ariko Uwiteka abimurikire, bizaguka, bizagera kure. Umucyo w'Uwiteka abirasemo. Yesu ashimwe cyane. Ngo ariko umucyo w'Uwiteka niwo uza bitwikira, ngo kandi azakubera icyubahiro. Reka nkubwize ukuri mwene data, Uwiteka kubera icyubahiro. Ngo izuba ryawe ntirizarenga ukundi, kandi ukwezi kwawe ntikuzijima, ngo kuko Uwiteka ari we uzakubera umucyo uhoraho. Ni ukuri, nta na rimwe ibyawe bizajya mu mwijima. Yewe iyo umushikamijeho umutima, iyo wemereye Yesu ukamwizera, umucyo w'Uwiteka urakurasira. Mwizere, bimwegurire, mwemerere. Mpora mbabwira ngo mubimwegurire. Nuko iyo tubimweguriye arasiramo umucyo. Iyo bizinesi iyo umwemera arasiramo umucyo, ako kazi iyo umwemereye arasiramo umucyo, promosiyo ikaboneka, yewe bakanakongeza. Umucyo w'Uwiteka iyo wagezemo, bose ntabwo ashobora kunyuranya n'icyo Imana ivuga. Umucyo w'Uwiteka iyo waje, n'abari baguhagurukiye ubaburira irengero, kuko umucyo urakwakira. N'uwakurwanyaga akakwigarukira, n'uwakuburanyaga akaguceceka. Umucyo w'Uwiteka ubarasire, umucyo w'Uwiteka ubagenda imbere, umucyo w'Uwiteka ubamurikire, umucyo w'Uwiteka ubatwikira, umucyo w'Uwiteka utwikira amago yanyu, umucyo w'Uwiteka utwikira ibyanyu byose. Ngo kuko Uwiteka ari we uzakubera umucyo uhoraho, n'iminsi yawe yo kubaho izuba rishize. Yesu ashimwe. Ngo n'iminsi yawe yo kuboroga izaba ishize. Iminsi yawe, iyo umucyo w'Uwiteka warashe mu kazi kawe, iyo warashe mu rugo rwa, iminsi yo kuboroga, iminsi yo kwiheba, iminsi yo gushoberwa, ngo ibishize. Iyo iri jambo ryari ricitse, iminsi yo kuboroga, iminsi yo kunanirwa, ngo izaba ishize. Iminsi yo kwibaza ngo arakurikira wiki izaba ishize. Hamagara umucyo w'Uwiteka. Ndahamagara umucyo w'Uwiteka mu byawe, ndahamagara umucyo w'Uwiteka mu kazi kawe, mu bana bawe. Umucyo w'Uwiteka iyo waje, iminsi yo kuboroga uvuga ngo barananiye izaba ishize. Ubwo
abandi barimo bavuga ngo bananiye, wowe uzaba uvuga ngo abanjye barakomeye, bari amahoro masa. Umucyo w'Uwiteka urase mu bintu byawe, umucyo w'Uwiteka urase mu byo ugerageza byose, umucyo w'Uwiteka urase mu bitekerezo byawe, umucyo w'Uwiteka urasire mu magambo yawe, umucyo w'Uwiteka urasire mu mutima wawe. Wumve umucyo w'Uwiteka, wumve gutwikirwa n'Uwiteka. Ngo iyo waje ngo iminsi y'amarira, iminsi y'imiborogo izaba ishize. Erega ngo niwe uzatubera icyubahiro, niko ijambo ryatubwiye. Niwe udutwikira, icyubahiro cye kikagaragara, ubwiza bwe bukagutwikira. N'ahandi abantu bavugaga ngo ese n'uriya, ese bizagenda gute, ese ibyo bihereye, batangira kubona icyubahiro cy'Imana, batangira kubona gukora kw'Imana, batangira guhimbaza Imana ku bwawe. Mwami Yesu abane nawe. Reka ngusengere. Data, mu izina rya Yesu ndagushimye, uzamuri icyubahiro. Aya niyo magambo mpaye. Nyemerera umucyo wawe urasire mu byabo. Nyemerera kutubwiye ngo izuba ngo siryo rizaba umucyo wabo, ngo n'ukwezi siko kuzaba umwezi wabo, ngo ahubwo ngo icyubahiro, ngo ahubwo ngo umucyo wawe, umucyo w'Uwiteka niwe uzabarasira, niwe uzababera umucyo, ngo ukababera n'icyubahiro. Ndetse ngo iminsi y'imiborogo kuri bo ngo izaba irangiye. Papa, nyemera iminsi y'imiborogo irangire kuri buri muntu umvira ijambo. Mwami wanjye akakwizera, yongeye kwizera izina ryawe, akongera kwizera gukomera kwawe, akemera kukwegura umutima we. Umucyo umurasira uvuye kuri wowe, umucyo umurasira uvuye mu ijuru, umucyo umurasira uvuye ahera hawe. Kandi iminsi y'imiborogo ikame. Reka amarira n'umuborogo bihagarare, reka amarira no gushoberwa bihagarare. Mana, icyubahiro cyawe kibatwikire, kugirwa neza n'imbabazi bibomeho. Shalom shalom. Yesu abaho umugisha. Ndavuga ngo uyu munsi ugenda aho waba uri hose, umucyo w'Uwiteka ukurasire. Uyu munsi icyubahiro cy'Imana kigutwikire. Uyu munsi amarira n'imiborogo byibagirane mu matwi yawe. Shalom shalom. Umunsi mwiza muhahe muronke. Imana ibaha umugisha muri byose. Amen.